yesi leta ya jelomani karibu karibu kuri dedoni tv uyu munsi tubazaniye amakuru ajyanye umutekano wa kongo uburyo bihagaze ubu ngubu mu majyaruguru bwa kongo abaye itambara mu gace kitwa ituri mu gace kitwa ituri generale ruboya akomeje kubihanganisha abaha amahoro ko baraza kugira amahoro n'umutekano mu gace kitwa ituri ni ukuvuga ngo umunsi munsi itariki itariki makumyabiri n'umunani ukwezi kwa gatatu umwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri intambara yadutse yadutse itewe muri congo ahantu ho bita muri ituri ni ukuvuga ngo ubu ngubu ituri abantu bari gupfa abana bari gusigararira imfubyi abandi bashoboye bari kwirukira mu buganda ubungubu niko bihagaze weho utariwe wakora sabusukurayibi kuri deduni tivi kurukira kora aho ngaho ukande sabusukurayibi uko ukomeze kubana natwe kugira ngo amakuru yose yaje yarakugeraho n'ibindi byigisho bije birakugeraho komeza rero ukurikirane aya makuru yabaye muri congo ukurikirane kuri yu kani ariya ni yu kani zinwa mukurikirane kuri social media ze kugira ngo ubone amakuru ahagije iya na ituri kongo komeza rero ukurikirane nuko bumve ibirenze byongibyo wakoze kandi kumvireza the don tv no kureba ibijanye namakuru yatandukanye amakuru y'igisha amakuru yagarikupfa mu ngambi zitandukanye komeza dukurikirane rero wakoze kandi turagushimiye wekwiye wagira ukora subscribe kugira ngo nagande makuru gataza kugicika mwari muri na dr elimao abagezeho amakuru yabaye muri kongo hari intambara iri muri ituri abantu bari ku abantu bamwe bari gupfa abandi bari kujya muri uganda bari gushaka ubuhungiro ni ukuvuga ngo mukomeze kudukurikirana mwakoze cyane mugire ibihe byiza